ongeye kwirirwa ndizera yuko witeka yabanye natwe twese uyu munsi kuva mu gitondo kugeza uyu mwanya ndizera neza yuko witeka aricyo yaganirije imitima yacu kandi uyu mugoroba tuje kugira ngo twongere twumve icyo ashaka kutubwira kadutangire dusenga twiragize imana data mwiza mu izina rya Yesu tunge kuza imbere yawe imugoroba mwami turakwihaye tugwe imitima yacu ngo wongere mwami wiganirize turakwihaye mwami ngo urusheho kutubwira ukuri kwawe ukuri kwawe mwami niko kutubohora niko kuduhindura tukaba abo wifuza ko twaba abo mwami Yesu turaje rero mwami tukuzana imitima yacu utuganirize utubwire utugenze kushaka reka mwami uyu mugoroba tukubone kandi tubi bikoresho byawe ikeneye kuzuzwa nawe utukuzuza umwuka wera kandi ubane natwe kono dukeneye mwami urudusange turagukeneye mwami amen Comment te dis que je ressens Tes bienfaits sont trop grands Du fond de mon âme coule de larmes Qui traduisent mes silences Comment te dis que je ressens Tes bienfaits sont trop grands Du fond de mon âme coule de larmes qui traduisent mes silences. Que ma vie soit une fleur imparfaite pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur imparfaite de bon odeur. Devant toi, je me repose. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me repose. Fais de moi ce que tu voudras. Que ma vie soit une fleur imparfaite pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur, un parfum de bon odeur. Devant toi, je me répands. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me répands. Fais de moi ce que tu voudras. Comme la jure devant le potier, donne-moi la forme qui te plaît. Fais toutes choses à ton temps, je serai toujours confiant. Seigneur, observe mes voies, garde-moi auprès de ta croix. Je voudrais habiter chez toi tous mes jours ici-bas. Que ma vie soit une fleur imparfaite pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur imparfaite de bon odeur. Devant toi, je me répands. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me répands. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me répands.
fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, mon Seigneur, devant toi, je me réponds. Fais de moi ce que tu voudras. Que ma vie soit une fleur imparfaite pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur imparfaite de bon odeur. Devant toi, je me réponds. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me réponds. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi. Devant toi, je me réponds. Fais de moi ce que tu voudras. Arihano, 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 Madu esagire, Ature mesha. Nitwizere jambo iwe ari ano ari ano maduhesagire ature mesha duchize nitwizere jambo iwe ari ano ari ano. Ari hano, Ari hano, Ari hano, maduhe sagire, ature mesha dukize, nitwize rijambo yiwe, Ari hano. Nitwizere ijambo yiwe ari hano. Mwami uri hano kugira ngo dukize. Mwami uri hano kugira ngo uduhe umugisha. Natwe twaje kugira ngo tuhabwe umugisha imbere yawe. Natwe twaje kugira ngo tukubone. Natwe twaje mwami kugira ngo duhure nawe. Natwe twaje kugira ngo mwami tukumve. Hallelujah. Hari kifuzo ndifuza ko dusangira twese. Ko witeka ari hano hagati yacu arahari. Twumvishejo ibyo yatubwiye. Abwira Mose ngo wowe nzabana nawe, nzakugira ukomeye. Ndetse na cya gihugu nzakibaha, nzirukana ya mahanga yose. Ariko nago nzagendana namwe. Mose yahishuriwe ikintu aravuga, mwami wowe nutagendana natwe na mpamvu yo kuva ahantu. Nutagendana natwe na mpamvu yo kuva ahantu. Nangira ngo tujye imbere y'Imana dusaba Imana tugendane nawe, nadusige, natureke. Kuko Imana itari kumwe natwe na mutekano twagira, na mahoro twagira. Imana itari kumwe natwe na mahoro twagira. Imana itari kumwe natwe sinzabo twababo. Nagira ngo tuzamure imitima yacu dusaba Imana ngo ibane natwe, igendane natwe, ihagararane natwe. Data mwiza, mu izina rya Yesu, mwami tuje imbere yawe. Mwami nakindi ngusaba, reka ugendane natwe. Mwami reka ugendane natwe. Reka mwami tujane tutari kumwe nawe mwami, na mahoro twagira.
tutari kumwe na mwami abanzi bacu mwami batumira bunguri tutari kumwe na mwami nago twahagarara mwami Yesu nuko Dawidi yarakusenze mwami kuko yamenye ko mwami udahari na mutekano irakubwiye ngo mwami nundekure mu maso hawe kandi nungure umukaba wera ahubwo umunsi kundi unsubizemo umunezero umunezero cyacu Yesu Kristo niwe twifuza mwami muri urugendo mwami utajyana natwe n'ahantu twagera utabana natwe mwami Yesu na namahoro twagira turaguhamagaye mwami ugendane natwe turaguhamagaye mwami uhagararanye natwe iminsi yacu yose mwami iminsi dusigaranye yo kuba muri isi muri rugendo mwami turimo turagusaba ngo ugendane natwe turagusaba ngo uhagararanye natwe mwami dutunze mwami tutari kumwe nawe twabirya gute ibyo bintu mwami tugize ibintu byose twakwifuza tutari kumwe nawe byatumaririki Yesu warabivuze ngo byabamaririki kubona isi yose ariko mukabura ubwami bw'Imana Yesu gendane natwe mukawera utkuzure nacyo twabasha tutari kumwe nawe ugendane natwe mwami mwami turemeye kurekura mwami ibintu byose turemeye kurekura mwami kwitandukanya na bya bintu mwami bidutwara umwanya bigatujana kure yawe turemeye mwami gutandukana nacyo kandi ejo mwami watwibukije ikintu ngo ni wowe udushoboza ni wowe uduha imbaraga ni wowe udufasha mwami ni wowe uturekuza ibyo bintu ariko ukeneye kubona imitima yacu ishaka ukeneye kubona imitima yacu yifuza mwami kwitandukanya na bya bintu byose bituma tutagendana nawe tuguha ikaze mwami ari hano mwaduhe sagire atureme dukize nitwizere ijambo ryiwe ari hano ari hano mwaduhe sagire atureme dukize Ni twizere ijambo yiwe ari hano ari hano Mukozi wawe tumushize mu maboko ya mwami Yesu Reka mwami abe igikoresho mu maboko yawe umugenzi ushaka uvugire muri uyu mwami Yesu kandi icyo ushaka mwami reka gikoreke kandi ubuzima bwacu uyu mugoroba ni mu izina rya Yesu dusanze kandi tugushimira amen amen imana yacu ishimwe cyane ndabashuje mu izina rya Yesu turi ku munsi wa 34 ndashima imana yagushoboje mwene data ndashima imana yakubashishije kuba n'uyu munsi ukiri mu masengesho n'uyu munsi ugishaka ijwi ry'imana n'uyu munsi ukiri imbere y'imana n'uyu munsi ugitakambira Imana kandi Imana yacu yaravuze ngo nta muntu uzahwiri izirukana na rimwe ube sûr iruhira kumva kandi irakureba nongere nkubwire n'iki niba warigeze no kugira gutyo ukarya ntiwicira urubanza utawuzabishobora ndetse ubishobore cyane ariko ibyo ntibiba ari byo bikarifiye urugendo rwawe rw'amasengesho niba byarabaye ntibiba impamvu z'urubanza rutuma uvuga ngo n'ubundi narabyishe nemera Imana gusenga gutya none narabyishe ndakwinginga nturekure ntabwo icyo upfana n'Imana ari ibiryo ubutaho uzabishobora ariko n'umutima wawe uri imbere y'Imana n'umutima wawe ushaka Imana
Yesu akugirire neza cyane. Umunsi wa 34 rero ku gice cya 34 tugiye gusoma ndahera ku murongo wa mbere, nziko mwasomye ariko numva nifuza guhera ku murongo wa mbere kugeza aho nza guhagararira. Uwiteka aha Mose ibindi bisate by'amabuye biriho amategeko. Ndahasoma kubera ko nifuza kukwibutsa ngo ibisate bya mbere byaramenetse amuhaye ibindi. Umva rero ukuntu yamubwiye abimuhaye. Uwiteka abwira Mose ati, wibarize wowe ubwawe ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere, nanjye ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamennye. Ejo mu gitondo uzabe witeguye uzamuke umusozi wa Sinai mu gitondo umpagarare imbere ku mutwe wawo. Ntihazagire uwo muzamukana, ntihazaboneke umuntu kuri uwo musozi wose. Imikumbi n'amashyo bye kurisha imbere yawo. Mose abazi ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere. Azinduka kare mu gitondo azamuka umusozi wa Sinai uko Uwiteka yamutegetse, afashe mu maboko bya bisate by'amabuye byombi. Yesu ashimwe cyane. Reka mbe mpagarariye aha, hanyuma turaza kuvuga icyo Uwiteka yavuze. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Mana ndagushimiye kubwa ijambo ryawe, uriho umugisha, rigira umumaro abaryumva. Mwami twese twikizanye n'abatwumva, kandi Mwami Imana ishobora byose, utuvana ahantu dushyira ahandi. Mwuka wera ngo uhaye icyubahiro, Mwuka wera ngo uciriye bugufi, Mwuka wera turaguhamagaye ngo ukore umurimo wawe. Ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye ko biba bityo. Amen. Imana ishimwe cyane. Ndanezerewe rero kubwa umunsi wa 34 buretse wumviye Imana yongeye kugaruka ku muntu. Iyo Imana igarutse ku muntu, andika ahantu ngo bibaho ku Imana igaruka ku muntu, bibaho ku Imana iha umuntu amahirwe ya kabiri, bibaho ku Imana ibona ibyo wakoze, wayegera yabona umutima repentant, yabona umutima wihana, Imana ikakugarukaho. Yesu abishimerwe. Mwami Yesu turagushimiye. Tugushimiye kuri Imana y'amahirwe ya kabiri. Tugushimiye ko wirengagiza gukora nabi kwacu. Tugushimiye ko wirengagije gukora nabi kwa Mose. Tugushimiye ko Mose wamubabariye ukongera kumuha amahirwe, Mwami nk'umuyobozi. Yesu ashimwe. Mwene Data ndagira ngo nkubwire ngo izere amahirwe ya kabiri. Izere Imana itanga amahirwe ya kabiri. Izere Imana uriho usaba imbabazi, niba hari ibintu uriho usabira imbabazi. Izere Imana iriho inyuzaho amaraso ya Yesu ukababarirwa. Mose rero ibya mbere turabitambutse. Urumva abantu bakoze nabi akubita hasi ibintu, mbese atumutwe, ataye umutwe ibintu bikomeye, amategeko y'Imana, ibisate bibiri by'amategeko y'Imana arabishwanyaguje. Ni ishyano, ni ikintu gikomeye cyane. Ariko Imana nta cyaha gishobora ngo kuba tukutukutuku ngo kirenze imbabazi z'Imana, ngo niyo byarenga ngo agihindura umweru gigasa na shereji. Iyo bigenze bite tuje imbere yayo, iyo ibonye umutima wacu wihana. Yesu ashimwe. Urumva ibanga mwene Data, umutima wihana. Mose rero ahawe amahirwe arazamutse. Buretse nkwereka ibintu Uwiteka amubwiye ngo uzamuka, urazamuka wenyine ku musozi wa Sinai. Ibisate ni wowe ubyibariza wowe ubwawe, ndetse n'amatungo arisha ntiyegere uwo musozi. Sinifuza ikintu kikurangaza, sinifuza ikintu wasize inyuma kiza kukurangaza. Ni wowe nshaka, ngwino nkubwire. Kandi nkubwire urazamukana ikintu nawe wikoreye. Bivuga iki nshuti y'Imana? Urabiza ubwa mbere Mose, reka mbabwire uko mbonira ijambo cyangwa uko umwuka wera yanyoboye. Urabizi hari ibintu Imana idukorera, hari ibintu Imana ituyoboramo. Noneho cyane cyane reka mbwire abayobozi, tukabifata puraki, tukumva biroroshye, tukabyoroshya, tukava Imana yambwiye ibi, okay nabikoze, Imana yavuze ibi twabikoze. Ariko bikaba ari ubuntu buriho bugukoresha, bikaba ari ubuntu bw'Imana buriho bugukoresha cya kintu. Ariko mukuri utazi imbaraga z'Imana zihishe inyuma, utari kumwe n'imbaraga y'Imana, udafite umutima w'Imana, utabishyizeho umutima, utabishobora. Mwene Data, cakarongo ku ijambo rivuga ngo kubishyiraho umutima. Kubishyiraho umutima. Hari ibintu dukora kubw'ubuntu. Nkiraho ngaho nkubwire Mose we kugezaho yumviye Imana. Mwibuke ko nta kindi kintu batubwira. Imana iravuga, Mose akumva, Mose agashyira mu bikorwa. Ni ikintu cyiza, n'ubuntu bw'Imana bukomeye
kubona umukozi w'Imana witondera icyo Imana yamubwiye akakivuga. Yanamutuma ku bantu akagenda akabisohoza kuko Imana ari kubivuza. Yesu ashimwe cyane. Icyampa ngo Imana ibigukorere, icyampa ngo ubibashe, icyampa ngo unabishake niburuta Imana nshoboza kujya nkora ibyo ushaka. Obeisance. Samuel yaravuze ngo ibitambo ntacyo bivuze. Niba utumvira Imana, amafaranga yawe, ubwenge bwawe, gucacana kwawe, ibintu byose wakora niba udacira bugufi icy'Imana yavuze ntacyo bizamara. Rero kumvira kuruta ibitambo. Yesu ashimwe cyane. Mose rero kugeza ubu nibyo yakoze. Rero Imana imuhaye amahirwe ya kabiri. Akwira amubwiye ngo wowe turafatanya. Nawe uraza kunyereka ubushake bwawe. Uraza kuzu ufite ibisate bimeze nka bya bindi. Ni ukuvuga ngo subira mu byo nari narakubwiye. Subira hahandi uko nari nakubwiye. Ongera ubikore nkuko nari nakubwiye. Noneho uze ikibura ndaza kugikora. Ariko wowe subira muri instruction, subira mu mabwiriza nari nakubwiye. Mwene data navugaga ngo hari ibintu dukorerwa n'ubuntu bw'Imana. Petero yibwiye uko azagumana na Yesu. Petero yabwiye Yesu ati abantu bose baraza kukuvaho. Kugeza ubu ngubu après tout ni nka yavuze ati après tout naragukurikiye nawe warabyiboneye. Sinigeze nsubira inyuma. Nigihe iwanje hari ibibazo, nigihe habaye ibi, nigihe mabuko yarwaye, nigihe habaye ibi nibi, naragukurikiye nawe warabibonye. Rwose abantu bose buriya bakuvaho ariko nge sinakuvaho. Petero ntabwo yarazi imbaraga zimushoboza. Petero yaratarabona imbaraga z'umwuka wera zimushoboza kuba icyo Imana ishaka bacyo. Cakarongo kuri ayo magambo. Yesu ashimwe cyane. Mwene data ntuzabona ibintu wabitunganije ngo ubone hari ibintu byabaye, ubone hari ibintu byagiye bitungana ngo wishuke, ngo wigire ngo uri kamara, wibwire ngo urashoboye. Imana yashatse kwereka Mose ngo hatabaye ge nawe wabyica. Cyane wibuke ko bije nyuma ya Aroni n'Abayisraheli. Hatabaye ge nawe bizaba bibi cyane. Imana iramubwira ngo ngwino dufatanye. Icyo nicyo ukwiriye kumenya. Imana y'amahirwe ya kabiri. Uyu munsi usenga uvuga uti Imana ngarukaho ndabigusaba. Ngarukaho kandi umpe umutima uba sérieux. Umpe umutima wubaha ibyawe. Umpe umutima wubahiriza ibyo wambwiye. Umpe umutima ukomera ku byo wambwiye. Ngarukaho Mana. Reka ibisengesho ryawe nanjye ngo tugarukeho Mana, tugarukeho kandi duhe umutima witondera, umutima witondera amategeko yawe n'ubushake bwawe. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma noneho rero urumva yuko yamuhaye amahirwe yo kugira ngo bye kongera kuba ibikino kugeza aho ngaho bye kongera kuba Imana yavuze nabikoze. Ariko ntunazi uburemere bw'ikirimo. Guhera uyu munsi mwene data wiyumvira umutwaro n'uburemere biri mu byo Imana idusaba gukora. Erega ibyo dusaba gukora ibisaba iz'impamvu. Iz'impamvu yavuze iki? Wijya ubaza wowe kora tu iz'impamvu yabivuze. Igice cya kabiri. Uwiteka amanukira muri cya gicu ahagarara nayo nawe. Yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Niwe Imana imwe rukumbi. Nta yindi. Yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Ati Uwiteka, Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi. Itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi. Igumanira abantu imbabazi ikageza kubuzukuza babo bibihe ibihumbi. Ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha. Ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa. Ihora abana gukiranirwa kwaba. Base ikageza kubuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi. Mose yikubita yihuta gucurika umutwe yunamye yikubita hasi. Aramubwira ati mwami ubwo none nkugireho umugisha gendera hagati muri twe mwami kuko ari ubwoko butagonda ijosi ubabarire gukiranirwa kwacu n'ibyaha byacu utwemere uduhindura umwandu wawe. Yesu ashimwe. Uwiteka aravuga ati dore ndasezeranira isezerano nzakorera ibitangaza reka ndekeraho ngaho. Imana yivuze amazina. Mwene data kwivuga amazina bivuga iki? Imana yivuze amazina. Amazina ivuze ni iyi. Iti cyambere na mbere umenye ngo ndi Uwiteka. Reka nyahinenye. Nta yindi Mana. Mwene data ntabwo uyu munsi mbwira Abayisraheli nta nubwo tuvuga amateka. Wishaka indi Mana. Yitwa Uwiteka, Uwiteka. Yitwa Yawe. Ni Imana ihoraho. Ni Imana imwe. Wiyisimbuza amafaranga. Wiyisimbuza abantu. Wiyisimbuza amashuri. Wiyisimbuza ibintu. Wiyisimbuza ibindi wateretse mu mutima. Wiyisimbuza ikindi. Nibe ya mbere mu buzima bwawe. Nibe hejuru ya byose. Kandi nibikunanira uyibwira uti nyigisha kugushyira imbere. Nshoboza kukugira uwa mbere. Mbere ya papa, mbere ya mama,
mbere y'abavandimwe nyigisha kugushyira imbere mbere y'ikindi cyantwaye umutima mbere y'umukobwa mbere y'umuhungu mbere ya runaka mbere y'ibintu nyigisha kukugira uwa mbere ngwino binshoboze ngwino umfashe nyigisha kukugira uwa mbere ndagusabira nisabira imana nibi ya mbere mu buzima bwacu yesu ashime kandi niyi dutera gukora no gukunda ibyishimo birashoboka hamwe nayo iti mbere na mbere nimuanze mumenye ko ndu witeka ndu wa mbere nduhoraho kuko icyo ngicyo utarakimenya nibikurikira ntuzabimenya nshuti y'umusaraba utazi ku witeka akwiriye ishimwe akwiriye icyubahiro akwiriye ibyawe akwiriye ubumenyi bwawe akwiriye amashuri yawe akwiriye urugo rwawe akwiriye ibyo ukora utaramenya ko ari we ukwiriye gushima no gushyigikira no guhimbaza hejuru ya byose nibi bikurikira nibindi byose uzabwirwa ntiwabishobora mwami Yesu tubabarire mwami duhimbaraga ntabwo wabishobora umwuka wera rondore ibyo ushyira imbere y'Imana umwuka wera rondore ibintu wimitse umwuka wera birondore agushoboze inshuti y'umusaraba agushoboze inshuti yanjye uwiteka rerabwiye Mose ati kindi rero mugomba kumenya ndi umwizerwa reka mpine biriya byose ngira ibambe nuzuye kugira neza ntinda kurakara imana ni nyizerwa ntihutiraho kuguhana ntihutiraho kukubabaza irera de twarabyiza ariko ni nyizerwa yesu ashimwe cyane irakunda cyane none kubera kwigukunda yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo uyizera atarimbuka mu byibuke kuko idukunda itinda kurakara kuko igukunda itu igiye dupimira ku byo twakoze twashira itinda kurakara ejo narababwiye ngo imana itinda kurakara itinda gufata icyemezo niko yabwiye Mose na Aroni ariko ku munsi wo guhura narababwiye ngo imana iratinda ishaka ko umwana w'imana ahindukira igutegereje ngo hagati yayo nawe habe imbabazi itinda kurakara igira imbabazi cyane mwene data mu bintu ndiho mvuga mbabarira ujye uzirikana imbabazi z'Imana mbabarira ntakagira ikintu kikubwira ko itazakubabarira ntakagira ikintu kikubwira ngo urabizi nararengeje mwene datu uyu munsi mwuka wera sanga mwene datu uwo wibwira ngo ibintu nakoze ngo cyangwa uwo ndiwe sinababarirwa no urababarirwa mu izina rya Yesu Imana irababarira humura iyo bivuze ubikwe ku mutima irababarira Yesu ashima ni nyizerwa irindi sezerano ni mutekereze ukuntu yari nzi isezerano rya Aburahamu Isaka na Yakobo irindi byo yakubwiye Imana ntiyibagirwa ibintu yavuze oh haleluya yesu ashima Imana ntishobora ari byo wabwiwe wumva ijambo ry'Imana ari byo wumvise uri mu rusengero ari byo yakubwiye binyuze mu bantu basenze ari Imana ukabyemera ukumva nibyo Imana irindi isezerano nitwe tuva mu isezerano nta mpamvu mana tubabarire nitwe tubishingukamo ariko nifwa dukijijwe tugatangira urugendo rujya ikanani tugatangirana urugendo nayo ntabwo yiyemeje kutugirira neza izaturinda izaduherekeza izadufasha ntabwo iva mu isezerano yesu ashimwe cyane irakunda ni nyizerwa iri fidele igihe cyose dupfukamye tugasaba imbabazi dusubira en communion ibyo twarabivuze kenshi tukagenda mwene data ni wowe rero wakwiheza inyuma ni wowe wakwiheza inyuma ariko imana ni nyembabazi ntiguciraho iteka ibivuga ngo mwana wanjye ndambuye amaboko ngwino kandi utize imbaraga zawe gusa buri munsi ukavuga uti mwami nshobozwa byose nawe haleluya ni nyembabazi ikindi kintu rero iri juste ni nyakuri benedati iratubwiye iti ndi umunyakuri sinshobora gutsindishiriza uriho urubanza sinshobora kureba ngo ndenge ikibi ngo mvuge ngo umuntu ni intungane kandi nzi ko ariho urubanza mwene data niyo mpamvu maze iminsi mbabwira ngo urubanza tw'abana b'abantu tureba urugaragara hanze ariko imana ireba urubanza rwimbitse ruhereye hasi ihera hasi ikamenya ibintu ariko nubwo ibimenya ntabwo ibimenya ngo itwice ntabwo ibimenya ngo idukubite ntabwo ibimenya oye ariko buryo uwijya guhana uwijya gushyira muri kasho uwijya kuvuga ngo no iba yagerageje iba yagutegereje igutumaho abantu igutereka mu rusengero bakigisha igutumaho umugore wawe igutumaho umugabo wawe igutumaho inshuti ikora ku buryo umenya neza ibintu iri wikugaya Imana ishimwe cyane kubera iki kuko igukunda ishaka kugira ngo ugaruke Imana yacu ihabwa icyubahiro rero Imana iri juste ntishobora rero kwirengagiza icyaha icyaha ni icyaha gukiranirwa no gukiranirwa ububi ni ububi
ntirishobora guhana umuntu niyo abantu igihumbi bamurega izi neza ko uwo muntu nta rubanza rumuriho. Imana ni juste, Imana yubahiriza ubutabera, Imana igira n'umucamanza mwiza. D'ailleurs Yesu niwe notre avocat, niwe utuburanira. Erezuma ko ari utuburanira. Mwene data ntugahangayike. Yesu azakuburanira. Yesu arakuburanira. Yesu azukuri. Humura. Yesu ashimwe cyane. Gusa nyine nawe byoboka ibizakubwira. Imana yacu ishimwe cyane. Ntabwo Yesu ashobora kukuburanira igihe hari utuntu dufefetse. Yesu akuburanira agufasha ahubwo kutubona. Agufasha kuvuga ngo bogora tunganyibe. Ariko wikwiha guhera uyu munsi wishaka kwigendera uko ushaka ngo wibwire ngo ntacyo bitwaye nzicara mu rusengero after all nta wunzi. Oya nshuti. Jutinye ukuzi kurusha bose. Jutinye ureba kurusha bose. Azukuryama, azukubyuka, azukuvuga, azimigambi yawe, azibiki byose, azibyo ushoboye, azinibyo udashoboye. Imana ishimwe cyane. Uwo nguwo bari we wirukira arabishoboye. Yesu ashimwe. Arangije rero avuga iki kintu. Aravuga ngo abantu mpana gukiranirwa kw'abana nkageza la 4e generation. Bene dati iri jambo rijya rigonga abantu ryaducanga tuti hey isezerano rishya. Ntabwo amaraso ya Yesu yatwejejeho ibintu byose. Ibyo bintu bizaza ngo bigeze ngo mu kinyejana cya kangahera urumva noneho byatunanira tugakubitaho ishuka niko njya mbyita tugashyiraho ishuka tugabangwa reka ibi bintu birarenze ntabwo Imana nziza y'urukundo yakora ibi bintu eba icyo bivuga niki iyo twakire Yesu nk'umwami n'umukiza amaraso ya Yesu aratweza akatwuhagira ariko nongere mbisubiremo uziko no muri Exode 20 twari twabisomye ya uze kubisoma kuva 25:6 Imana yavugaga amategeko kandi yanavuze ngo mwitonde ngewe nzahana gukiranirwa kw'abana mbaziza muri Lamentation cyangwa amaganya 5:7 haravuga ngo ba data baracumuye ba data bakoze nabi ariko ingaruka ni twebwe turiho tuzirye mwene data tutirengagije ijambo ry'Imana ibyo bintu ntitubize ubu se ntabwo tuzi aho umuntu aba yakoze ibintu abantu be bakarekoruta umusaruro wabyo bariho bazira ibintu by'umuntu ariko noneho hano ngiye simvuga ibintu bifatika ese muziko muzitegereze murebe ingeso zigenda mu muryango ari ingeso mujye mukora mapping y'imiryango yanyu murebe ibintu byabase imiryango yanyu n'ibisekuru ahantu hari ubusinzi uzasanga byanze bikunze hafa aho inkuru ya mbere gutera umudayimoni ukwegera ni umudayimoni w'iki w'akantu kitwa inzoga ukibaza uti ko nakijijwe nejejwe iki kintu ariko ni ukuvuga ngo hamwe no kuhagirwa hamwe no kwezwa n'amaraso ya Yesu nawe nyine ntugafungura umuryango Satani ikintu akora azi neza ko twakijijwe ariko aradupredisposa akora ku buryo nyine gushyira imbere y'ibibazo akakuzana ahantu nyine uri bugwe icyambere abazimu ba mbere bagutera nabo mu miryango yanyu yego hari abandi nawe uzirogotera hirya no hino ariko none se iyo abantu batandukana munyemere mbivuge iyo abantu batandukana mu miryango umugabo n'umugore buzuye umwuka n'ukuri bafite Yesu ndagira ngo nkubwire haba hari babazimu bo mu miryango baza kureklama bavuga batubundi muri imiryango nta wubana n'umugore ubundi aba bantu nabacu mwibuke mu mahame twabonye uziko farawo atashakaga kure kuri Isirayeli uziko farawo yavugaga ngo ntimujye kure uziko ubundi yavugaga ngo nimujyane abana n'abagore murabyibuka farawo ntabashaka kujya kure satani iteka ashaka ibyumba yisigariza ibyo byumba rero niyo mpamvu ijambo ry'Imana rikubwira ngo vana umusemburo wose muri wowe oh hallelujah satani rero ikintu akora ntabwo akuzanira abo badayimoni agushyira ahantu ni ukuvuga ngo vulnerability yawe ya mbere ni uko icyo kintu kiba kiri hafi yawe ni we wo kukimenya ariko uzakimenya ute wegera Imana uzasanga imyuka abatandukana abajya mu busambanyi barashatse bagaca inyuma y'abagore babo bagaca inyuma y'abagabo babo na hantu bene iyo myuka bene ibyo bintu n'ubundi bizaranze iyo miryango noneho bene data nitwebwe two kubimenya ariko ndakubwira iyo uri mu mwuka utanazi n'ibisekuru by'iwanyu byanze bikunze utanazi n'ibisekuru by'iwanyu Yosefu se ntiyatsinze kwa Potifari Yosefu ntiyatsinze muri prison ariko mwibuke Yosefu yavaga mu gisekuru cy'abanyabinyoma
Yosefu yavaga mu gisekuru cy'abanyabinyoma, Aburahamu arabesha ati Sara ni mushiki wanjye, Isaka bisubiramo ati ni mushiki wanjye, Yakobo yiba umugisha, abariganya, abantu babesha, abantu bitabara bagakubitaho utunyoma. Ntiyavaga se muri icyo gisekuru. Uri hamwe n'Imana, ugendana n'Imana, wumvira Imana, uzarindwa ibyo bintu byo mu bisekuru by'iwanyu mu izina rya Yesu. Iyo ni inkuru nziza ngufitiye. Ariko niba utagendana n'Imana, uzisanga ari we wa mbere uca inyuma y'umugore wawe. Kandi uzuye umwuka uvuga ngo warakijijwe. Uzisanga ari wowe uca inyuma y'umugabo wawe. Uzisanga ari wowe uvuga ngo mpambiriye amavarisi ndagiye. Kubera iki uko korohera uwo muzimu urangi wanyu. Uwo muzimu ba muri rinyezi wanyu. Ukazasanga mureke mbabwire mu miryango itanu ushobora kumva bafite ibibazo bimwe, banyura mu bibazo bimwe, bose ari abakristo, ukazibaza kuki mu muryango umwe bavuga ngo yasimbye ihanganiye kandi ari abakristo, kandi abari abakristo bene data. Satani rero ntazagufata ku munigo, Satani ntazagutegeka. Yesu yaravuze ngo umwami w'isi araje, ko nta muryango afite muri iki, nta kintu mubiki. Igihe cyose uzakinga imiryango, igihe cyose uzabugendana na mwuka wera, ntabwo inzoga ari wowe zizazaho, ubusambanyi si wowe, ububeshyi, kwiba amafaranga, kuzajya muri prizo, kugira uduke, ntabwo ari wowe bizazaho. Yesu ashimwe. Ariko ijambo ry'Imana reste vrai. Ijambo ry'Imana icyo ryavuze ni ukuri. Urangaye, ufashe minenegwe ubuzima Kristo yaguhaye no kugendana nawe, ninde uzaterwa n'ibyo bintu byo mu miryango ni wowe. Kandi noneho ukibabaje bibura uhererekane no mu bana bawe. Nongere mbabwire, none se kuki ntimujya mubona ngo abana bavukiye mu miryango ikijijwe bajya bagendera ku gakiza k'iwabo, ariko kazagera igihe agakiza ka papa na mama karangira bagomba guhagararira kabo, ukazasanga Imana ikurikirana imbuto nziza mu babyeyi igatabara abana. Ariko iyo bakuze bagomba nabo gukorera agakiza kabo bwite. Yesu ashimwe cyane. Reka nkomeze, ndizera ko aho hasobanutse, ariko Imana izanagirira neza. Ubwo vice versa, niba ishobora guhanira abantu, niko izarinda ababyeyi, irinda abana babo, irinda abana b'abana babo, ikomeze usanga abana b'abakiranutsi bagize umugisha. Yesu ashimwe. None se bazawugira bigaramiye, bazitwa ko bagira Imana tu. Uzi kuvukira mu muryango ukijijwe, uzi gukuru ugasanga bakubwira bati soma Bibiliya, Imana ivuga gutya, bene data abana bato ntimukabica amazi, Imana ibibabikiye ubutunzi bwiza. Ariko nubwo bimeze bityo, hari ahantu namwe mugomba guhagararira ibyanyu. Yesu ashima. Hanyuma noneho rero icya gatatu mvugaho Mose, reka mvuge aha hantu Uwiteka akorana isezerano nabo. Yavuze ati isezerano nshaka gukorana nawe, ngiye gukora ibimenyetso bitangaje imbere yanyu, nzabakoresha ibintu bituma bariya abantu babahunga. Yesu ashi. Iyo uhagaranye neza n'Imana, nuhagarane neza n'Imana, hari ibintu bizatuma abantu bamenya uri we mwene data. Ni ukuri basobanukirwe bijije, ariko bamenye neza ati umva uriya mwana muri karitsiye ni umukristo. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma mu bintu Imana yababujije ngo birinde gusezerana isezerano na bene igihugu, kugira ngo ubwo bazatambira imana zabo ibigirwamana basambana, batazagira ukurarika kurya intonorano. Ababuza rya jambo duhora twigisha abakristo ngo mwitonde mugende kure y'isi. Icyo byasobanuraga ni iki? Mwitondere abantu batarakizwa. Abatarakizwa uraza kubavanaho ingeso mbi. Imana yabo siyo mana yawe. Ibyo bakora si byo ukora. Icyo utinya si cyo batinya. Itonde bagendere kure, kuko uzasanga ingeso nyinshi ugira warazomoye kubapagana, warazikuye ku bantu badakizwa. Wowe wabafashe nka reference, ako wahisemo kugendana n'abubaha Imana, wahisemo kwifatira protection y'abuzura umwuka bakatinya Imana. Naho Imana yavugaga ati isezerano nkorana namwe nimumenye bariya, nimumenye ariya mahanga, musobanurwe iki bari cyo. Bene data, Imana ntitubujije gukira, ntitubujije gukora, ako nawe shyira mu kuri. Yesu ashimwe. Ikindi ababwira amaturo bazazana, amaturo yose. Ndashaka gukurura ijambo riri muri 10:20 ngo ntihakagire umuntu uza ubusa imbere yanjye. Iryo jambo mukunda kuryumva ngo ntukaze mu nzu y'Uwiteka ntacyuzanye. Saho honyine. Mwene data, juzana ibitambo byawe, ibyaha byawe daboro. Juzuje gutamba ibitambo by'ukuri amahoro n'ibyaha byawe.
sibyo noneho ibifatika nabyo uzabitanga ariko wabanje kujya utambira ubuzima bwawe umwami Yesu ashimwe cyane irindi jambo nshaka kuvugaho ni iringiri Mose yandika amategeko 10 uwiteka aramubwira ati ndayandika ariko ayo mategeko yandi yose yayandi twasomye muri Exode 20 yiyandikire nokuvuga wowe ubwawe uyandikire sinshaka kubigukorera mwene data hari ibintu uzategereza ko Imana igukorera bitabaho ntabwo uzajya wiryamira ngo ubyuke Imana igukorere hari ibintu bikureba uwiteka aramubwira ngo ayo mategeko yose maze kuvuga ku murongo wa 27 ngo yiyandikire wowe byikorera umenye agaciro kabyo noneho ayandika ubisate uwiteka nawe arayandika ijambo rya nyuma nuko abayisiraheli batinye kureba Mose mu maso avuye ku musozi yaje arabagirana munyemere nsome abakorinto bakabiri turangize 3:14 mwumve kiriya kintu icyo cyavugaga ndangiza 14 ngo ariko imitima yabo yarahumye ndetse kugeza na bugingo n'ubu isezerano rya kera risomwa cyagitwikirizo kiba kigitwikiriye imitima yabo cakarongo imitima yabo ntibamenye ko cyakuweho na Kristo ahubwo kugeza na n'ubu ibya Mose iyo bisomwa iyo nyegamihora ku mutima yabo nyamara iyo umuntu ahindukiriye umwami iyo nyegamikurwaho nuko rero umwami niwe mwuka kandi aho umwuka w'umwamari niwo haba umudendezo ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'Imana tureba mu ndererwamo noneho mu maso yacu hadatwikiriye duhindurirwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubwo umwami Yesu ashima bene data nukuvuga iki bari abantu muri sezerano rya kera amategeko n'amategeko isezerano rya kera ntidushobora kudukiza iri yavuare yavuyeho kuva Yesu aje ngo iyo duhindukire Yesu twireba muri we nk'indorerwamo ijambo rirasobanuka ukuri kurasobanuka tugahindurwa tugasa nawe kandi noneho ntabwo ari ugutaha dusa nawe gusa kuri icyo kintu wasengeraga kuri icyo kintu wavugaga uhinduka ugasa nawe tukaba transformé en la même image tugasa nawe noneho umudendezo ukaba ngo aho umwuka w'Imana uri haba na liberté ukabohoka Yesu ashimwe kuri icyo usaba iyo wahindukiriye Kristo urabohoka naho bariya baratinyaga kuko imitima yabo yahoraga yinangiye mwene data umutima wawe ntukinangire igihe cyose umutima wawe udahindukiriye Kristo uzahora ubirebera mu bikezi keze ariko iyo uhindukiriye Kristo vuari vaho igikingirizo kivaho ubona neza urasobanukirwa urahishurirwa urimenya urakira ugasa na Kristo haleluya Yesu ashimwe cyane bene data rero ndabifuriza iki Mose bamaze kumubwira yarubamye Imana imubwiye amazina yayo imubwiye ati ndi Imana ikunda ndi Uwiteka ndi Imana ibabarira ndi Imana iri juste Mose yarubamye tugiye gusenga mwene data nawe gira attitude yo kubama ca bugufi imbere y'Uwiteka ca bugufi imbere y'izina ry'Uwiteka ikindi Mose yahise asengera abantu bye ati noneho ubwo ukiri hano kandi ubwo nkubonye wambara ukatubabarira ukagendana natwe bene data uciye bugufi imbere y'Imana wibuka no gusengera abandi Imana yacu ishimwe ndagusabira nisabiro umenye Imana mugendani yariyo umenye ibyikora umenye nibyo uzakora kandi umenye n'ikindi kintu itanga amahirwe ya kabiri ni Imana itanga amahirwe ya kabiri ibintu byinshi nabivuze ndagusabira gusa ngo umwuka wera gufashe ubishyire mu bikorwa wirinde kwanduza abana bawe wirinde kuzaraga abana bawe ibibi ahubwo utungane ubarage ibyiza mana data mu izina rya Yesu utubwiye amahirwe ya kabiri utubwiye ko wakomeje kuvuga isezerano utubwiye ko warinze isezerano utubwiye ko wababwiye ko mu isezerano uzabakoresha ibitangaza utubwiye ko mwami hari ibyo basaba ari amategeko yose amaturo ibitambo ariko utubwiye ko babuze ikintu birinde izindi mana birinde gusangira n'abasenga izindi mana birinde kubana nabo kugira ngo batababera umutego mu izina rya Yesu mwami tubabarire dufashe twitarure mwami swati tubabwirize tubasengere ariko mwami twe kwikubana nabo kuko tuzi ko tubavanaho ubuzima bubi mana Mose yarubamye aguha icyubahiro kuko amenye uri we mwami duhe guca bugufi kandi mwami duhe no gusengera abantu bacu duhe gusengera abo waduhaye kugira ngo mwami duhore imbere yawe dukiranuka dutunganye ariko nyine tubishobozwa nawe
ushimwe kubw'imbaraga itanga, ushimwe kubw'uko yohereza mwuka wera akatuyobora, akatwigisha ibikwiriye, kandi wadusezeranije iteka ryose kuzatwigisha ibitugirira umumaro. Komeza wigishe mwene data, komeza umuvangure, komeza umushyire ku ruhande, komeza umubwire ibyawe, kandi wiheshe icyubahiro mu buzima bwe, mu izina rya Yesu. Amen. Imana iduhane umugisha, amahoro ya Kristo atembe iwanyu no mu byanyu. Amen.